umva nari mu myaka 67 ndanahakanaye ni Uganda ndabyibuka noneho yafashe hari intebe ya sheze urayizi ya indi yabaga ifite akabaho gatambitse gutya sinzi niba uyibo ebegamaga iyo wayicaragaho yaranatandukanye ari ukuntu yakurumaga noneho ndavuga ngo si njyewe icyo gihe afata iki gihanda cyanjye cya gutya cy'umutwe andyamishamo amfatisha ka kabaho gutyo uri kubyumva ararumanya ararumanya arangije akubita uru ruhandi arakubita ku buryo ngira ngo naje kuvaniramo no gusa nkaho habura kubera kutavuga nyine no kutavuga ko hacitse ibisebe urumva yarankubise noneho yashyize n'umutwe mu ntuza mu ntebe kandi noneho ayicayeho ayicayeho mfite indirimbo ngiye gusohora ya mama ibyo bintu birimo by'inkovu noneho arandagenda ngezeho rero urumva umucecuru yarafite abuzukuru abuzukuru rero bagakina bakina nge nkahora nicaye hamwe nkahora ndyamye niba ari akabaraza nkahora ndyamyeho ndyamiye uruhande rumwe ako umucecuru akandi bakavuga atako disa abana b'abanyarwanda muri itonda atireba ukuntu uyu mwana niriya ndirimbo buriya na hanini naho yavuye ageze arambwira atako ko ndi bumeze nk'umukobwa wasamye ba bakobwa baba bageze bakuze ati kandi kuri umwana kuki udakena n'abandi none hageze aravuga atako twaba turimo no kurya umucecuru akandeba rero aza kunyinjirana muri dushe sasa nibwo yaje kubona ko uruhande rumwe rusa nk'urwaboze neza neza umucecuru yavugije induru aravuga ati ye ndirirwa mvuga ngo abana b'abanyarwanda muri itonda warabose abahamagaye umukobwa we rero wa wundi twazanye ati vayo hano uyu mwana wamuzanye ameza atya yabereye gutya hano mbese ibintu biracika umukobwa aramubwira ati ariko ikaze mu kiganiro inkuru yanjye ikaze byumwe ko muri Sante Park Jardin nzizi hano mu mugi wa Kigali ndongeye ndakubwira nti yambu ariko muri byose ndakubwira ngo ukore subscribe naje gukora ubushakashatsi kuri channel yanjye sanga 63 hafi na 5 % by'abareba inkuru yanjye ntabwo baba barakoze subscribe kenshi uyeba utarigeze uyikora n'ukuri nusanga utarakoze gift ikome cyane ngusabye nukuri uri kureba ibiganiro byacu nuko kora subscribe mu biganiro byacu bitandukanye kuri no channel uyu munsi ndi kumwe na Jennifer Uwamahoro turi ku ruhererekane rw'inkuru z'ubuzima yaciyemo mu myaka yashize uyu munsi akavuga ko ari ibintu bimugaruka kugeza n'uyu munsi ibaza ibintu byabaye kuva mu kuvuka kwe kugeza n'uyu munsi bikaba bikimukurikira mwarabyumvise n'uyu munsi mugiye kongera kumva ibitandukanye Jennifer tugwaye ikaze mu kiganiro inkuru yanjye murakoze cyane umeze gute se chameze ako Olivier noneho yaguhereye hasi oya uramenye reka dohera naha Jenny nise kwise witangura Kubera iki ushaka kunyereka? Ufite amaguru yombi, ufite icyo cyose. Nyine ndayafite ariko nta mpamvu nanyerekana hejuru. Oya, ariko abantu ngo bifuza kumenya Jennifer afite amaguru ameze gute. Ko tutaramubona. Waza wabwiye uko ndeshya se? Bega ibitesi. Ko arakubara ababeshya na ko wajyureka gukabya ndabikura ese nawe yamatanda bikura ese nawe igikoma. Utabinywa se. Ntabyo namwe. Ntabwo ari byo banywe amata cyangwa igikoma. Ariko aho bigereye ahangaha ndashima Imana. Babwira kureshya se? Oya we bibabwira. Ndi mugufi ndaringaniye ndi mwayene. Se Jennifer turareshya. Ibaza umugore tureshya. Wese barakuzi kureshya? Nge barabizi. Akuse bazi ko ndi mugufi. Oya ariko ndagusura uransumba wowe. Uransumba. Oya uransumba. Jen, nonese wambaye isaha nziza wambaye inete z'umukara buryo iyo washyizemo umukara mbona ari bon yego nanjye nkunda umukara cyane ukunda umukara cyane
wambaye mini nziza egoko nambaye ipantaro n'ukuri ko imana ibeka kujya duzwa zankoraho sha umuntu w'umubyeyi yambara mini wambaye mini kubereka none aho bigeze ndashaka ko banyerekana hasi kugira ngo babone ko nyerekana birahindutse nyerekana hasi nyerekana Olivia numwerekana turagwa ubwo urumva ko witsinze nge amahirwe ndayavuze kukwerekana Olivia mwerekane Siwarere ariko nta mini nambaye pe ntabwo nge nambara mini yambaye mini nziza oya ipantaro ntabwo ujya wambara mini kubera iki nasambaraga kera nkiri umwana ko zakubera si kuki utazikubita oya kandi ukaba uri n'umugore w'umusirimu ndi umubyeyi kuri umubyeyi w'umusirimu kuba umusirimu se ugira ngo bisobanura gutakaza umuco harakubeshye ejo ndi naganiriye na Cecile Kayirebwa arambwiye ati jye nambaraga mini n'ababyeyi banjye bagakubita kandi ndi ingumi oya buri imyumvire rero y'abantu itanduka uko abantu babitekereza ubundi mini si n'ikibazo nanjye ndazikunda n'umwana wanjye arazambara pe akazambara gahenura nkamwihorera n'udukabutura tugufiye ariko njye mba mbona atari ikibazo ikibazo ntabwo kiraho giterwa n'uko umuntu ateye niyo mpamvu tujye tugera akageso ko kuvuga ngo aho umuntu agiye uramukurikira umurebe ariko buriya umuntu ntabwo wacunga umuntu usibye umutima we wenyine umutima we ku giti cye uko ateye ariko ntabwo imyambarire ntayihuriye imyambarire ntabwo ihure n'umuntu ariko nubwo kenshi bihura oya hari ibyo nibutse oya hari igihe bihura hari ubu nibutse abakobwa muri ADPR bambaraga ibintu bigera hepfo iyo ngiyo ese utekereza ko babyambara kuko babishaka ese utekereza ko babyambara kuko babishaka ari uzi ko hari abantu bajya mu idini bagireyo kugira ngo babone adresse gusa cyane icyo kikamujyana ariko noneho nyuma kubera ko aba yarabigiyemo afite icyo agamije atari imana ashaka noneho niyo mpamvu burya ahindukira agakora ibibi ariko buriya waragiyeyo wumva ari ibintu biri muri wowe niyo mpamvu niba ufite umwana ukaba uri umugaturika niba afite idini akunze cyangwa se ndi uri umwadeperi niba ufite umwana mutoya ukaba yigana n'abandi basukisha musukishe kuko we ntabwo arageza igihe cyo kumenya idini arimo nta n'ubwo aragira amahitamo rero wimwambika ibitambaro nk'ibyo wambara kuko umuntu nibyo mba mvuga ngo nk'ubu wenda reka ngo nk'urugero nk'ubu ibyo nkora hari igihe mvuga ngo ndi umusilamu kandi sinubahiriza iby'abasilamu ariko kuko navutse muri rya dini noneho wa wundi wabigiyemo abishaka ntabwo yakoreramo amakosa kuko yabigiyemo abishaka ariko kuko njye nabivutsemo ya ntago ari adresse njyewe kuko njye nabivutsemo niyo mpamvu mbikoreramo amakosa kandi nkakomeza nkiyitirira rya dini uzi ko turi no mu gihe cy'igisibo urasiba se ntabwo nabivamo nasibye inshuro nyinshi cyane nkiri umwana nzajya nsiba nabibuze ibiryo nimbibona nsiburuke nk'uko bimeze nubona ibiryo usiburuke ninzajya mba ntabifite nzajya nsiba kantu ko gusiburuka niko kabi oya gutese ngo nubibona usiburuke simbeze ubwo buryo mbivuzemo ariko wenda iyi ni ikinyarwanda gicuramye ukuntu ariko yego none se mbwira niki utagiye wibagirwa wenda mu gihe cya Islam mu gihe navuga ngo wari ukiri mu Islam hacyo byakumariraga muri bya bibazo byawe wajya gusenga ukumva Imana irakwibuka oya gera ntago ngiye nigeze mba mu basilamu yego kandi ubwe ko uri umwana uri umuyisilamu nyine ndi umwana wo mu basilamu ako sinigeze mbabamo bitewe n'uko hari n'umuntu wambajije ikibazo arambaza ngo ko navuze ngo hari umukecuru ngo wanderaga ngo yanjyanye mfite imyaka ingahe ntabwo nyizi ushobora kuba yaranjyanye ndi uruhinja ntabwo nzi imyaka yanjyaniyeho uko yanganaga kandi nta n'abantu nigeze mbana nabo ngiye b'abasilamu bose bari abarokore nta muntu w'umwisilamu ngiye nigeze mbana nawe urumva ko rero n'ubundi kuvuga ngo ndi umwisilamu ndabyiyita bitewe n'aho mvuka
ariko ntabwo ngiye ku giti cyanjye nigeze mbibamo. Jenny, benshi bakomeje kugenda bibaza bati Jennifer ufite ibyo bibazo bitandukanye yahuye nabyo kuva akiri umwana muto cyane no kufite ababyeyi batigeze bakubera ababyeyi mu gihe navuga ngo wari ubakeneye n'uyu munsi. N'uyu munsi wenda tuvuga ngo ntajye umuntu adakenera umubyeyi mu gihe umubyeyi ariho tujuru ubugikenera umubyeyi. Kuki ari uyu munsi utangiye kubivuga? Rero reka nkubwire gera nanjye icyo kibazo ubwashize narakibajije cyane. Ejo natekeje ndavuga nako ibi bintu kuko buno utabona meze gutya amaze iminsi ndwaye cyane njye bino bintu birandwaza ko bisa nk'ibingarutse mu nkamera nk'umuntu urwaye ihungabana. Yego. Kuko ntago usi ntambwo nanabivuga ngo mbirangize. Rero ejo bundi nanjye naribajije ndavuga nako se ibi bintu kuki ari bwo mbigarutsemo. Subiza amaso inyuma. Ariko nshubije amaso inyuma nza gusanga muri cya gihe nari umukobwa ntangiye kubaga 10 niho nahise nshaka. Yego. Ntangirana no kubyara. Iyo nabaga ntafite uruhinja nabaga ntwite. Urumva? Noneho ibyo bintu biragenda biranzitira, biramfata. Yego. Ku buryo byanyibagije bwa buzima nabayemo ndanabyibukaye umunsi njyana umwana wanjye mutoya uyu mfite mutoya ku ishuri. Yego. Nasigaye mu nzu ngenyine umva ndayizenguruka niho hantu nahise mbonera ko umva ndi umusazi ntari muzima nifite ikibazo. Niho hantu bya bintu byose byahise bigaruka. Yego. Urumva inshuro nyinshi nabanaga n'abana nabaga ntwite mbyara mbese nukuvuga ngo undi yajyaga ku ishuri mfite undi hagiye na kimwe nigeze mbaho mvuga ngo abana bose bagiye ku ishuri nsigariyeho. Rero yagiye ku ishuri numva ijwi rimwe riraje rambwiye ati use ukusigaye aha wenyine iyahuri. Umva nabaye nk'umusazi biraza si byo ngibyo. Yego. Byaraje ni naho hantu naboneye ko bikabije mpita nsohoka mu nzu ndirukanka ndavuga nti ntaza no kuruha niyahura. Ku buryo umwana yarakire muto yari mu myaka 2 n'igice mujyana ku ishuri. Yego. Ndangije nanari mukuramo nawe nyumvira gukura umwana mu ishuri kubera icyo kibazo. Kuko nararebaga nkabona ntazasigara mu nzu ngenyine ngo bikunde. Rero ibi bintu bije kubera ko nta kintu mpugiyeho. Niho hantu naje gusanga ndavuga ni se nzabaho gute ni ngombwa ko ngomba kuba mfite ubuzima mfite ikintu kigomba gutuma ubuzima bwanjye bufite ikintu buhugiyeho kugira ngo butibuka bya bintu byahahise nabyo bimbere ikindi kibazo. Ariko mu byukuri ndakubwiye ngo iyo nza kuba mfite uruhinja cyangwa ntwite isaha cyangwa afite ikindi kintu mugiyeho n'ukuri izi nkuru ntago nari kuba nzibuka ziri kugaruka kubera yuko ndi gutangira kwibuka. None se mu gihe wari usigaye wenyine ku nshuro ya mbere undi wabaga ufite abana baguhuza bato urabonsa uratwite gutyo ufite ikintu uhugiyeho ku nshuro ya mbere utwara uwo mwana muto wawe ku ishuri niki cyaje mu mutwe icyo kintu uvuga ngo cyatumye wirukanka uva mu nzu kuko byaje mu mutwe nyine urumva umuntu usigaye wenyine yicaye wenyine wese witekerezaho nahise nitekerezaho ntangira gutekereza hahise kera ikintu cyatumye mbitekereza. Yego. Kera hari ahantu nigeze kuba ndi umwana. Yego. Noneho umugabo waho arabaza ati ninde mwana waneye hari inyuma y'inzu. Yeah. Ariko ninjye mwana wari muri urwo rugo ubundi habaga mushiki we mukuru n'umugore we nawe afite n'uruhinja. Ndavuga nisi ndahakana nyine nk'umwana urumva nari mu myaka 6-7 ndanahakana ye ni Uganda ndabyibuka. Noneho umugabo yafashe hari intebe ya sheze urayizi ya yindi yabaga ifite akabaho gatambitse gutya. Yes. Sinzi niba uyibuka. Bega maho nyine. Ebega magaho. Iyo wayicaragaho yaranatandukanye ari ukuntu yakurumaga. Yego. Noneho umugabo ndavuga ngo si njyewe. Icyo gihe afata iki gihanda cyanjye cya gutya cy'umutwe. Andyamishamo amfatisha ka kabaho gutya. Uri kubyumva? Ararumanya. Ararumanya. Arangije akubita uru ruhande. Arakubita ku buryo ngira ngo naje kuvaniramo no gusa nkaho habura. Yeah. Kubera kutavuga nyine no kutavuga ko hacitse ibisebe.
urumva yarankubise noneho yashize n'umutwe mu ntuza mu ntebe kandi noneho ayicayeho yego eh ayicayeho uwo mugabo aranahari yitwa Solomon yarankubise arankubita icyo genda byibuka noneho nyuma yaho mushiki waza gushaka kujya mu cyaro ashatse kujya mu cyaro nibwo uwo mukobwa nyine uwo mushikiwe yamubwiraga ati mujyane turajyana urumva twagiye muri icyo cyaro cya Kampala nyine yego turagenda ubwo mwapfanaga iki ntacyo ahubwo ni ha handi muri za Nyakivaro aho nabaga mama yagusize uwo yari umukobwa we wewe wavuze ko mama yahagutaye yahantaye uwo rero yari umukobwa we kwa kundi umuntu ashaka kugufata akakubwira ati ngwino tujyane urumva nabaga wabonye Kivara ariko aje mu cyaro na waranjyana ni rwa ruhererekane nyine rwo guhora ugenda ariko njyana avuga ati harundi uzagaruka azamugarura noneho rero umugabo arankubita turagenda tugeze mu cyaro ariko hakaba haratukuye haziramo n'ikindi gisebe mpafite n'inkovu mfite indirimbo ngiye gusohora ya mama ibyo bintu birimo by'inkovu noneho arandagenda ngezeye rero urumva umucecuru yarafite abuzukuru yego abuzukuru rero bagakina bakina nge nkahora nicaye hamwe nkahora ndyamye niba arakabaraza nkahora ndyamyeho yego ndyamye uruhande rumwe ako umucecuru akandi bakavuga atako disa abana b'abanyarwanda muri itonda ati reba ukuntu uyu mwana niriya ndirimbo buriya na hanini naho yavuye ndo munyarwanda atariko yavuye kuri mama wacu ni ibintu bibiri byatumye nyandika yeah aravuga atako uritonda cyane atabana b'abanyarwanda baritonda ati reba ukuntu umwana ahora yitonze abandi bana bajya koga rero urumva mwafataga nkibase mukayuzuza amazi mugaterura no muri dushe mukajyana muri abana muri abana benshi bagenda rero nge nkasigara nkashaka kuza koga ngenyine ndagenda mpamara icyumweru n'igice mucecuru ageze ariko aravuga ati oya tuye mwana ntabwo ari kwitonda gusa ageze arambwira atako ko ndi bumeze nk'umukobwa wasamye babakobwa babageze bakuze ati kandi kuri umwana kuki udakina n'abandi none hageze aravuga atako twaba turimo no kurya umucecuru akandeba rero aza kunyinjirana muri dushe sasa nibwo yaje kubona ko uruhande rumwe rusa nk'urwaboze neza neza umucecuru yavugije induru aravuga ati ye ndirirwa mvuga ngo abana b'abanyarwanda muri itonda warabose yego abahamagaye umukobwa we rero wawo ndi twazanye ati vayo hano uyu mwana wamuzanye ameza atya yabereye gutyano mbese ibintu biracika yego umukobwa aramubwira ati ariko njye mperuka musaza wanjye amukubita ati ariko ntabwo nari nzi ko havuyemo ikibazo kimeze gutya urumva umucecuru arangirana ajya kumvuza yewe nabo banteye urushinge hazamo ikintu gukugura gushitsa ugushaka no kumugara yego umucecuru aramvuza ashyira ibyatsi imiti y'ikizungu byo saravangitiranya umucecuru arumirwa hafi icyumweru n'igicubana n'umwana utazi ikibazo afite yego rero urumva yuko niho hantu nongeye urumva abana bamaze kujya ku ishuri ubwo urumva ukuguru kusa nk'ukundi ye niho hantu sasa nahise mbitekereza yego urumva bya nubwo kwandyaga ariko ntabwo nabyibukaga ngo mbiha agaciro rero urumva ko arandiye nk'uko gusanzwe kundya abana bagiye ku ishuri bya bindi byose biragaruka ndavuga nti oya ngomba gupfa abana bose bagiye ku ishuri ngomba kwiyahura ufata icyemezo se uragifata nyine wasohoka hanze wabona uwo muganira bya bindi bikaba birarangiye wabona uwo muvugana rero sasa ukibaza itakuse nk'ubu ngubu umuntu azabaho mu buzima bwo kuvuga ngo njye mbona ikintu ki gituma mpora nibagirwa biriya bintu kugira ngo nabyibuka ariko aho bigeze ubu gerareka nkubwire najyaga mvuga ngo buriya umugisha wa kibyeyi ngo ntawe nabonye ariko aho bigeze narawubonye ababyeyi barawumpaye ababyeyi aba bose nkora kuri ku ma YouTube sibyo ari muri Amerika ababyeyi bo muri Amerika barawumpaye ari mu Bufaransa ari mu Rwanda uwamamagaye wese akanyifuriza icyiza ntekeza ko wa mugisha yarawumpaye yego kandi umubyeyi ni nkundi ntabwo ari ibintu bikiri aho ngaho bikiri bigikomeye cyane icyo gihe wenda urumva ko wari mu bihe bibi cyane utekereza kwiyahura abana badahari uri mu rugo wenyine birumvikana ko wagiye muri bya bihe ikintu watekerezaga cyane ni iki
nuko mama yagusize cyangwa nuko ari byakubayeho utigeze ubasha kumubwira. Erega nkubwire gera. Buriya ntabwo wambwira ngo ibintu byambayeho ni byinshi cyane nta nubwo nge nabivuga ngo mbisubire. Kuko niyo naza hano buri munsi nkajya mvuga ibitandukanye n'ibyejo. Naba nkubwira ibiri byo kandi biri ukuri. Kandi bitarimo ikinyoma. Kuko nge sinjya nkunda kuvuga ngo ndongera cyangwa ndakabye. Deja nuko buri abantu bagiye banambwira bati jyubivuga hari igihe bigomba kugushiramo cyangwa bikakuvamo. Ariko buriya ndibuka neza mvuga ikiganiro cya mbere. Cya mbere na mbere kandi uwo muntu yari inshuti yanjye nubwo wenda yabivuze atazi ko byankomerekeje ariko yarabivuze aravuga ngo yego ko ngubwo nawe ugiye gusaba amafaranga kuri YouTube. Ntekereje ukuntu noneho umwana wanjye w'imfura niwe wambwiye atari koma wazagiye gutanga ikiganiro. Ndabyibuka icyo kintu warakimbwiye ku mwana wawe ariwe njyewe buri gushake nimero reka nkubwire kugeza kuri iyi saha ndakubwiza ukuri nta n'ahandi hantu ndavuga ngo ndakubona numva ngo barambwira ngo ukora kuri zooming iheye ni ukuri niwe wambwiye ati reka ngiye ngushakira umunyamakuru niwe wampaye nomero zaho yazikuye ntuhazi niba arazikuye ku biganiro ubwo bo barebaga za YouTube. Niwe wambwiye ati ariko wazagiye gutanga ikiganiro byibura nawe ukavuga izo nkuru zawe ukareba ko hari ikintu bigufasha wenda mu kubivuga nk'uko abandi babivuga ko nta kintu bitwaye. Urumva arambwiye ati genda ubivuge noneho rero ikiganiro gisohotse undi arambwiye ati ubwo nawe baba we nahise numva neza nshatse gupfa neza nuko we ijambo yavuze ntabwo azi uburemere bwaryo ariko byarankomerekeje cyane mpita ntekereza bya bintu nagiyemo se niko abantu bari bubifate uzwi iryo jambo ngibuka wigeze kubimbwira niko abantu se bari bubibone ahubwo njyewe ndibuka yuko njya niba naraguhamagaye nkubwira ngo ugisibe ikintu wigeze kukimbwira kigisohoka yambwiye gutyo. Urumva njye nkurikije ububabare deja nta nubwo umuntu aza gutanga ubuhamya azi ko hari abantu bari bumuhumurize ntabwo ibyo bintu umuntu aba bisobanukiwe ntabazi ko ari bubona abavandimwe abazi ko uzi ko cya kiganiro cya mbere njyewe nanagitanga nta nubwo njye natekerezaga ko kamera iri kundeba buriya numvaga ari wowe ndi kubwira ntabwo ibya kamera nanjye burya nabimenye cyasohotse naho ubundi burya nari ikintu kiraho cy'igishushungwa ndakwibuka wari ufunze isura we wabona gufite akababaro muri wowe pe rero icyo kintu ntajya nibagirwa rero reka nkubwire gera buriya nta cyaha kibaho kitababarirwa buriya umuntu akubwiye ubishatse ku giti cyawe buriya umuntu ubona adafite icyo akubwiye mu buzima bwawe uwo muntu ujye umusaba imbabazi kugira ngo umutandukane neza kuko kugira ngo ujye uhora ucirwa urubanza cyangwa se ujye uhora utekerezwa n'umuntu utagufitiye umumaro mu buzima bwawe ntekereza ko uwo muntu niwe muntu wagafashe iya mbere mu kugira ngo mutandukane neza ntabwo njyewe byananira kuvuga ngo ndasaba mama imbabazi ariko tujye dushyira mu bwenge igihe ngezemo n'igihe ndimo sibyo ndi mu gihe cyo gufasha umubyeyi ntabwo ndi mu gihe cyo gufashwa n'umubyeyi kuko igihe nagombaga kuba naramo yaramfashije cyararenze ndi muri cya gihe cyo kuvuga ngo ngiye guhaha nsaguye 200 ngomba kumenya ko mama yanywe isukari ngomba kumenya ko mama yabonye umunyu sibyo none se niba we ari mu gihe cyo gukenera umwana yabyaye akavuga ati uyu mwana wanjye umunsi narwaye niwe uzandwaza niwe uzamenya ko napfuye akampishira ibanga akantwikira ibyo we niba atabizi ngo ansabe imbabazi nk'umuntu atekereza yuko iyi saha ari njye akeneye kuki njyewe najya kwingingira umuntu kuba umubyeyi atabikeneye kuki nshobora njyewe ku bwanjye ku giti cyanjye nazimusaba ariko ntabwo nzi nazimusaba impamvu ntazimusaba ni uko ari we unkeneye ntabwo ari njyewe umukeneye sibyo kuba rero ari unkeneye ni nawe wagafashe ya mbere yo kuvuga ati reka nsaba uyu mwana wanjye imbabazi kuko iyi saha mfashe inzira nk'abaho ngiye kuzimusaba ni ukuvuga ngo ngiye kuzimusaba bya bibazo byose afite yabinkubita ku mutwe ubwo inshingano zose yakoraga nko kwigurira icyo kintu cyangwa akimenye cyangwa akamenya uko yaraye urumva byanjya ku mutwe rero urumva ni ibibazo naba nikururiye
urumva naba nikurura ibindi bibazo reka subira inyuma gato cyane muri cyagiye wagiraga ibazo ugakubitwa ugakubitwa n'uwo mugabo mu buryo bubi bwatumye nyine ugira n'ikikomere kinini cyane ku kwita ko kucyo utigeze ugira ubibwira nase nari kubibwira ndeko nari umwana erega buriya reka nkubwire buriya rero gera buriya reka mbaze nkubwire buriya umuntu ni mugari kandi buriya n'ujyureba umwana ujye umureba umenye ngo uyu azavamo iki cyangwa azagira ibitekerezo bingana iki cyangwa buzaba ubwenge bungana bute kuko buri ubwenge bwacu burarutana hari umuntu w'umuvandimwe wambwiye arambwira ngo ngiye ntabwo natigiye njya gushaka data ubwo ubwenge bwawe nyine burakubwira ko ugomba kurya ibirayi n'ibishyimbo ugatuza ariko ubwanjye burambwira ko ngomba gushaka inkomoko ntabwo ubwenge bwacu bungana rero icyo nkubwiye ntari umwana kandi buriya ababyeyi bo barabizi buri ushobora gusiga umwana wawe n'uw'imyaka ine ukamusiga ahantu umwana akirwa afite ibyamubabaje bimwe yikoraga kuri nyina akabigabanya kuko arabizi ko atasigaranye na nyina ukanamubabaza ndetse akanakwihorera ariko yabona nyina agaturika akarira rero ni ukuvuga ngo ubuzima njye nabayemo ni bwa buzima bwo guceceka kuko ndabizi ko si iwacu ikingezeho cyose kikansaba kugira ngo nceceke nkihanganire kuko ushaka no kugera n'umuntu ukamuteta ukamubwira ibyo ushaka bitewe n'uko yakwiyeretse yakweretse nk'umubyeyi sibyo kimwe nk'uko ubu ngubu nshobora hari nk'umuntu nshobora kujya gushya avuga ngo uyu nguyu simuzi ntanze ariko bitewe n'uko yanyisanzuyeho sindi bugira ikibazo ngo nkihererane nkamutetaho kubera ko nawe yanyeretse ko ari umubyeyi rero urumva ko ntabwo iyo wabaye mu rugo rutari urw'iwanyu ntubona umuntu kwitaho nawe ubaho usa nk'ufite ikintu upfundikiye mu mutima wawe mu buzima bwawe ariko utarabona aho giturikira ngo gishwanyuke buri wese amenye uwo uri we rero ugakurira muri bwa buzima umuntu adashobora kumenya ngo uyu muntu n'indi icyo gihe niyo wakora ikintu ushaka kumenya ngo uyu muntu n'indi ntekereza ko no mu bantu nabanye nabo nta muntu wari kumenya ngo uyu mwana afite ubwenge cyangwa ntabwo afite nta muntu wabimenya kuko mpora mbihishe mbora mbibundikiye nk'uko inkoko ibundikira udushwi twayo nkabundikira bwa buzima bwanjye nkabundikira ya kamere yanjye nkakora ibijyanye n'ibyo ushaka kuko ndi mu rugo rwawe mbere y'uko ushaka urumva washatse ufite imyaka mike harya 17 18 washatse ufite imyaka mikeya mbere ko ushaka wari umeze gute urumva ko washatse ukabyara ugatwita bikakwibagiza bya bindi byose waciyemo bigatuma uhuka ugatuma uba bizi mbere ko ushaka wari ufite ubuzima bumeze rero buriya buzima buriya ni uko abantu batanabizi ni nabwo bugoye cyane ubuzima bwo kugera mu myaka 10, 13, 15, 16 ubwo ni ubuzima umwana ashobora gupfiraho cyangwa agakiriraho buriya ni ubuzima uba utangiye nawe urabona iyo umwana yambara ubusa uko agenda azamuka agenda agira isoni urumva rero ni ukuvuga ngo buriya buzima nibwo buzima bugoye urumva kubona uri mu buzima bubi ukabona ucitse ubuzima bw'imyaka 15, 16 yego utahangirikiye kandi buriya ahantu nagiye mba ni henshi bagiye bakora ibintu byinshi bitandukanye bitari na byiza ariko nshima imana urumva ni nacyo kintu cyanjyanye huti gushaka huti kubera yuko hari igihe ubona ukabona ubuzima bushobora kwangirikira abana b'abakobwa twabanaga ukabona umwana w'umukobwa 13, 15 urumva yego uzi ko nigeze kujyana mu rusengero ngiye buriya nasengeraga muri ADEPR muri ikintu cyaje kumfasha cyane yego nkimara kugira iyo myaka maze kubona yuko ubuzima bwanjye bushobora kuhangirikira nahise ninjira muri ADEPR kuko buriya ADEPR igira ibyumba yego kandi abenshi barara no mu nsengero basenga buriya rero aho hantu haramfashe ngiye hariya mu bibare baranzi buriya mu bibare niho nabatirijwe yego nkajya ndara mu rusengero urumva icyo gihe nahasengeraga uwitwa Rugamba nawe ari umuyobozi wa gahunda yaho icyo gihe ngiye ngo arakiva mu gisirikare niho hantu hamfashe iyo naburagaho ndara najyaga mu masengesho iyo naburagaho nirirwa nigeraga mu bibare
bivuze ngo ntago ajye gusenga ari kindi kindi oya ni imana irabizi na imana irabizi gere adresse none nari kurara he handi nari kujya mu kabari se nese wari waruza umuryango kwakira se oya ntawo nari mfite gute se nase nari kukure erega hari giye kigera urumva yego nibyo nkubyagera di muri iyo myaka urumva yego uwari wa wese ashobora kukubwira ati nawe wakwifatira umwanzo nibyo nkubwira ngo ko nageze igihe cyo gufatiranga muntu urumva nageze igihe cyo gufatiranga muntu umutima uranya yego gera umutima uranya nicyo kintu bura nicyo gikomere cyambabaje kurusha ibindi gutese umutima uranya nibaza amazina ndi bwagandike kuranga muntu umva narinze njya gufatiranga muntu abandi bakinjira nkasohoka abandi bakinjira nkasohoka nirirwa mva nirirwa nerera aho ngaho ndi umwana muto nerera aho nibaza sentandika hundi cyakoza wenda amazina yo ayo nari mfite naya mama wacu ni nayo nanditseho yego iyo uyo nari nyaza ako nkavuga se taza kuvuga se ko papa wanjye arindi ibyo bintu bya uziko niri umunsi wose ndongera ndasubira iyo navuye ndongera nsubira yo buke nese kuki utashyize amazina ya papa wawe nariko nase nge nari nyaze aya mama se kuki utashyize aya mama aya mama nayo ntayo nzi buryo ariko aya ntago ishobora kuri kwimana nese kuki ufite bene wanyu nashyize aya mama wacu kuko ariwe nabanye nawe muri icyo gihe ariwe naherukanaga nawe kandi amazina ye bose si bamwe byose si kimwe niyo nashyize ariko aya mama ntayonze n'uyu munsi ntabwo uyazi ariko ntayonze ntabwo wambaje amazina ye yombi ngo nyakubwire nuko udashaka kuyamenya se oya nihagira umuntu yambwira azaba mfashije ariko ntayonze oya ntabwo bishoboka ibyo nkubwira ni ukuri ubyumve nk'ukuri cyangwa ubyihorere Nese mama wawe cyagiye mwaravuganye sibwo bwa mbere mwe muvuganye ongera umuhamagare mubaza amazina ye ongera umuhamagare mubaza amazina byaba ari byose gene none se ngenda yazi nose kuri guhakana ko ko nyazi none ngenda ari kuyamubaza wumva burya mwarantunguye muhamagara ntabize noneho ngiyewe numuhamagare nomero ze sora zifite ntazo mfite nozifite se mama ntazo mfite cyane hoya nusoje sura mugabo sazi guhaye cyane ngenda sha kumenya ufite abavandimwe ariko se gera urega we ntago ushobora kubyumva n'undi utarabibayemo ntiyabyumva uwabibayemo ni ushobora kubyumva ikintu ndi kwibaza kinacanga kuvuga ufite n'ubushize wigeze kumbwira ko utazi amazina ya mama ngira ngo ni kugira ngo utwereke ko nyine mama yawe narabivuze ngewe ndakazi ni ukuri ntayo nzi pe ntayo nzi usibye kumva usibye kumva bamwita ngo ni Mary izina Mary wenda ni Maria simbizi ariko ntayunzi ni Mère cyangwa Mary ntabwo mbizi rwose nuko mbyumva nuko nabyumvise nuko mbiheruka ntabwo uzi izina ry'ikinyarwanda rye ntaryunzi sibyo ntaryunzi ako ntabwo agize ubushake nawe bwo kumenya izina ntabwo mbizi rwose wenda nzabaza uriya musaza none uriya nigeze icyo gihe njye gushaka papa wanjye ariko nyuma yaho tumaze kumenyerana nibwo namubwiye ndamubwira se wamuhamagaye ukamuvugisha wabwiye wa musaza mwe mwari muri kumwe hano oya papa wanjye Uganda uriya musaza nyine papa wawe yego ndamubwira se wamuhamagaye ati yewateza namuhamagare urumva baherukana kera yego ndangije aramubaza ati se amakuru yawe ndati ni meza ati ati wamenye so ndati oya ati ndikana ati ati ndakumenya ati mumeze mute nyine barasuhuzanya njyewe narumvaga kuri telefone arangije amazi ati none se ati wa Shamimu ati amakuru yiwe yego arangije aramubwira ngo uzatanga itangazo ku maradiyo atandukanye iradiyo izamukubonera mbere ntizamu izaguha igisubizo nuko yamushubije ko nukuri mama wawe abari uvuga gutyo nuko yamubwiye nta nubwo yari azi ko tunicaranye yego
aramubwira ati uzatanga itangazo ku maradiyo atandukanye urumva niyo mpamvu mbwiye ngo nta ari ibintu utavuga ngo uzabirangize hanyuma iradiyo izamubona mbere niyo izaguha igisubizo yego Jen ibyo bintu mama wawe yarabikoze so kumubeshyera mu byukuri ariko subona wamubeshyera ngo bitagenda bite kubwashize yangiriye nabakakupa ntararangiza kumubaza ibyo mubaza namubeshyera ngo bitagenda bite koko ubusa habuze undi muntu uza kunyomoza ibyo mvuga nawe azaze pe saza avuga turabeshye kandi erega nawe arahari none se we ntabwo yaza nawe yaza hano ku itangazamakuru akavuga ati uyu mwana arabeshye kuko ibiganiro arabireba arabireba cyane rero ntabwo kuba namuha imbabazi naranazimuhaye deja nose ubundi utazimuhaye wakora iki wenda icyo ntakora hano kumwisukira ngo mvuge ngo ngiye kumureba watankeneye kuko igihe nari mukeneye naramukeneye ndamukenera urumva ndamukenera umwana ntajya ava kuri nyina ibinkorerwaho byose nkamenya ko igihe kizagera ngahura na mama ndarinda ndunduka ndinda ngana gutya namubonye ubwo rero niba watankeneye kandi wa atekereza ko najya fata injeye kandi nkajya kumuzanira amazi niba atankeneye azi ko namuhishira ibanga niba ntabwo rero urumva ko ntimukingingira abantu gukora ikintu ntuzingingira umugabo kuba umugabo ntuzingingira umugore kuba uwo ari we we niwe uzi ko agomba kuba umugore wawe akamenya inshingano ze nawe ukabimenya inshingano zawe ariko kuvuga ngo uraza kwingingira umuntu kwinjira mu nshingano agomba kwinjiramo ubu urimo gukora icyo ubu urimo kumuhatira ibyo adashaka erega buriya reka nkubwire Gerade hakora umutima amaboko ntabwo akora kuko amaboko akora icyategetswe n'umutima rero icyo amaboko akoze umutima utagishatse nicyo bita gahato icyo nicyo bita gahato ni ukuvuga ngo agahato ni iki ni uko urimo ukoresha amaboko ariko umutima wawe utabishaka sibyo ari ikaramu yandikisha ibivuye mu mutwe yandika ibivuye mu mutwe ntabwo afata ikaramu ngo apfe kwandika ababyabanje gutekereza ibintu byose rero umutima w'umuntu niba wufite akaba ari uwe wikumva yuko ugomba kuwinjiramo kandi bitari bushoboke mureka akora ibyo agomba gukora niba yumva nk'umwana nabyaye atakuvuga ati reka nemere ikosa nsaba umwana nabyaye imbabazi njyewe nazimusaba nk'umubyeyi sibyo ariko haba hajemo kumuhatira kuba uwo ari we bitari ngombwa nakubyoroshye urumva rero ntabwo kandi usibye yenda ko tunavuga gutya ibibazo biba bihari ni ukuri ndashima abantu bose bagiye bampamagara bagiye banyitaho iyo niyo migisha umuntu aba yarabuze umuntu niyatangira icyo agwa ariko akakubwira ati ndi kumwe nawe uri inshuti yanjye niyo wenda bikubwira umunsi umwe hari icyo abaramiye abaramiye gutekereza nabi kwawe abaramiye kwihugiraho iyo akubitsemo cya cyizere byibura iminsi itatu irarenga itanu niyo atakongera kuvugisha n'undi akakuvugisha urumva icyizere tugenda tugikura mu bantu yuko tugomba kubaho urumva aho bigeze nanjye maze gusobanukirwa ko ndi umuntu ukenewe maze kumenya agaciro kanjye ko ntari Jennifer wa wundi wumvaga yuko nzavuga ko ntize abantu bakantera amabuye bose nzavuga ko ndi umwana w'inzereza abantu nabonye ko mfite agaciro abantu barankeneye urumva abantu umuntu arafata umwanya we akavuga ati njye mfashe igihe cyanjye afite n'agaciro akavuga ati reka nganire na Jennifer amasaha abiri atatu none se kuki wumva ko ubuzima bwanjye numva ndabukunze ubu isaha kuko mbona ko hari umuntu ushaka gufata igihe cye akavuga ati reka nganire na Jennifer mbonereho nshimire n'umugabo bita Rwema ngo perezida w'imihanda ni imfura cyane uwa mu Rwema se njye mbana yitwa perezida w'imihanda cyane umva bagiye kumutora buriya nabo uwa mbere ni imfura cyane yaragufashije muri ubwo buryo bwo kuganira kumfasha umuntu afasha uburyo bwinshi buriya umuntu iyo afashe igihe cye cyaba amasaha abiri atatu akakuganiriza burya nicyo kintu kinakomeye Gerade
sibyo ntabwo nzako ntabwo nzakugayira kutampaye amafaranga kuko wowe aho wayabo aho nayaburiye niho nawe wayaburira sibyo aho byanze aho nge byanze niho nabandi byanze sibyo ariko ikintu umuntu abura mu buzima ni ukubona umuntu umutahigiye umuntu ushobora gufata isaha ye umumarana igihe agati gihe cye akavuga ati ari byo nagombaga kuba nsinziriye n'iminota 15 ubwo nkobukaruhuka ariko mfashe igihe cyo kuba umvugane na Jennifer yego sibyo icyo gihe rero ibyo bintu biguha agaciro kuruta n'amafaranga urumva biguha agaciro niyo mpamvu muri kano kanya rero tujye twita mu kuganiriza abantu batandukanye tuba dufite hano by'umweko harabaza bafite ibibazo bitandukanye harabaza badafite abantu ebana ujye wumva ko hari ugukeneye ujye wumva ko abantu nka Jennifer bagukeneye n'uyu munsi Jennifer aracyagukeneye njye kuvuga nimero ya telefone yawe wifuza kuba yafasha Jennifer mu buryo bushoboka cyane cyane bwo kumuganiriza kumubera inshuti inshuti nyashuti ariko atari yanshuti imutera igihe hari inshuti nanone izika gusubiza inyuma bite n'uburyo kuganiriza nimero yo ni 0788558418 0788558418 yanditseho Jennifer Uwamahoro no kuri mobile money twamufasha kugira ngo abashe gukomeza ubuzima birakwiye cyane pe no kuri birakwiye cyane je ni inshuti yanjye turaganira nzi impamvu mba mbikubwiye rero nubikora nawe urabokoze cyane ushize nakubwiye twe twakubwiye ku mugabo we ngiye kubivuga nanone ku mugabo we yari yakoze accident amaze umwaka wose ari Jennifer byose nyine urabyumva so, uramutse ugize icyo ukora waba uteye ingabo mu itugu Jennifer nibyo arimo arakora yarabyihereranye umwaka urashira ariko uyu munsi twebwe dushobora kuba twagira icyo dukora Jennifer akaza agahindura ubuzima kandi bizagenda neza uzi ukuntu buriya yego wenda tuvuge no kuri iki kintu yego uzi ukuntu buriya abadiaspora ubu muntu bwabashizemo kubera kugaya kugaya kw'abanyafurika baragaya cyane ugasanga umuntu ntabwo yumva uburyo mu diaspora yamwoherereza n'ibihumbi bitanu akumva biri akumva mbese yakaba yamuha nk'ijana kugaya kwacu bimaze kubamaramo ubumuntu bimaze kubaca intege ntabwo ari byo pe ugasanga hari nk'umuntu n'ibaza muri ino mihanda banabeshya bana oya usibye no kubeshya none ugasanga hari abantu benshi bazi ko ngo muri diaspora hari igiti basoromaho amafaranga kandi ngira ngo nibo abantu banavunika cyane kurenza natwe cyane ariko ugasanga niba koherereje ibihumbi icumi cyangwa bitanu ukumva ibyo bintu nibishoboka bitewe n'igihugu arimo ugasanga urayagaye ugasanga nayo ngayo ntunayashimiye kandi byibura wenda no mu bavandimwe bawe nta n'uwo guhaye n'icyo gihumbi icyo kintu rero ugasanga abantu benshi barakivugaho cyane hari umudamu twabanaga yari afite umuvandimwe hanze yamweze ibihumbi 50 kitotomba kitotomba ngo hariya ngo haba amafaranga none nkamubaza none se bo bayabona batakoze batarushye hari igihugu kibaho umuntu ashobora kubona amafaranga atayaruhiye nta n'ikibaho rero ugasanga kubera gucika intege bacika intege kubera uko aravuga ati se ko mfite ibihumbi bitanu nimbyoherereza uyu muntu ntari bubiganye araza kuvuga iki noneho bitewe n'ahari nawe akumva nawe bimuteye isoni nibo babandi rero wumva kubwira ati nzakubwira ugategereza uti azambwira nyamara yatinye kuri bumucishemo ijisho kubera kugaya yego nta mpamvu yo kugira ngo tugaye nta mpamvu tujye dushima no kuri aba bafashije reka nafate n'uno mwanya shimire by'umwihariko abantu batandukanye bagira gutya bakavuga bati reka dufashe abantu babaje ku nkuru yanjye niyo mpamvu nanjye mbanza kuganira nawe uwo numva ko akwiye gufashwa ndabikubwira nkabikubwira mu buryo navuga ngo mana pe ukwiye gufashwa ntabwo nakuzaniye umuntu navuga ngo w'umuteka mutwe
umuteka mutkuzaga hakaba yabeshye ako nta n'umubeshye Jenny iyi mihanda harabo tujye tubona ku YouTube ugasanga bari gukora ibintu nyine bitari no se abayayizanye ku rupapuro se nyine inkuru ibyo tubyihorere simbizi byo tubyihorere simbizi gusa nyine n'umuntu ashaka kuvuga tsuye umuntu ndamuhiki hakubera iki sibyo ndamufashe kubera iki ariko uwo tuzana nga nuko biya bikwiye uwo nshobora kuvuga nti uyu muntu tumufashe unyizere nuko mbamona ko bikwiye ya reka tunagane ku musozo w'ikiganiro cyacu Jennifer indirimbo yawe izasohoka ryari iriya ya mama iriya ya mama iza irasohoka muri iyi minsi nko mu cyumweru wenda gitaha mbere icyunamo oya sinzi ko byaba byashobotse urumva ibizahurira nambe nyihoreye ubwo ni nyuma y'icyunamo ishobora kuzajyaho nka nyuma y'icyunamo ariko irahari uribuka ko nari narayiririmbye ariko ndongera nyisubiramo yego hari abantu rero bagiye banyandikira tuzandikemo ibi n'ibi uvuga ukuntu yagutaye ibiki n'ibiki byose biba birimo ariko uburyo uba wabinyandikiye ukabinyoherereza ntabwo ari bwo buryo nabishyiramo hari ukuntu umuntu yandika indirimbo ukavuga ikintu ariko bitavuze ngo urabishorerana nk'uko wenda umuntu aba yabishyizemo uko buri wese abyifuza byo ngomba kubishyiramo kuko ni indirimbo rero iriya ndirimbo nayishyizeho nyishyizeho rero nanjye numva inshajije mu mutwe abantu bakambwira bati igatwara amarangamutima y'abantu ariko noneho iyo nzaza nayo ifite amarangamutima akabije cyane kuko hari ibyo nongeyemo hari aho mubaza niba hari aho mubaza mubwira ko mpari atagomba kuzansimbuza undi wari murumuna wanjye hari aho mubaza yabitewe n'iki hari aho mubaza ko yambwiye ngo ningenda zansanga iyo ngiye ibintu nk'ibyo hari aho mubwira ngo niwumva ijwi ryanjye aho rirengeye uzaza undebe nzakwakiriza yombi byose birimo yego ibyo byose nibizaboneka mu ndirimbo ya Jennifer yise mama ni true story cyangwa ni inkuru mpamo ya Jennifer ndetse n'umuryango we na mama we ngaye ngo kureka turagane ku musozo w'ikiganiro cyacu nitwa Rwema Mbabazi na utaha Jennifer wakoze kubana natwe mu kiganiro inkuru yanjye murakoze yego